rudatsimburwa mu rugamba rw'ikotaniro ry'imihigo Nyagatare nziza urindati rw'abahizi Nyagatare nziza shingiro ry'ubukungu bwa Gasabo mu cyerekezo cy'igihugu kijyanye no guha abanyarwanda ubuzima buzira umuze, leta y'u Rwanda yihaye intego yo kwegereza abaturage serivisi z'ubuzima, aho byibura muri buri kagari hagomba kuba hari ivuriro ry'ibanze, iryo bakunze kwita poste de santé. Iri rigafasha abaturage kubona ubuvuzi bw'ibanze n'izindi serivisi z'ubuzima ziri mu cyerekezo cy'igihugu, nko kuboneza urubyaro, kubona inkingo z'indwara zitandukanye ku bana n'ibindi. Akarere ka Nyagatare ni kamwe mu turere twateye intambwe ihambaye mu kwesa uyu muhigo, kuko ubu byibura utugari tubiri duhurira kuri poste de santé imwe. Ariko izindi poste de santé zikaba zikomeje kubakwa hirya no hino mu tugari, ku buryo umwaka uzarangira buri kagari gafite poste de santé. Izi ziriyongera ku bindi bigo nderabuzima bigera kuri 20 biri muri aka karere, ndetse n'ibitaro bikuru bya Nyagatare mu minsi mike bigiye kunganirwa n'ibitaro bikuru bya Gatunda nabyo bikomeje kubakwa. Muri uyu mwaka twahize yuko tuzubaka ibitaro bya Gatunda. Ibyo bitaro ni ibitaro bizunganira abaturage bose bazaga kwivuriza mu karere kacu ka Nyagatare bakaza ku bitaro bya Nyagatare. Mu mihigo dutangira umwaka twatekerezaga yuko tuzakora health post imwe, ariko tumaze kubona amafaranga n'abaterankunga tubatse izindi 24. Mu rwego rw'ubuzima twahize yuko abanyarwanda bacu bose, abaturage bacu bazaba bafite ubwisungane mu kwivuza. Twahize yuko abantu bakwiye kuboneza urubyaro. Ikindi nuko nanone murabizi yuko igihugu cyacu cyafashe umurongo wo kuvuga ngo impfu z'abana bavuka bapfa bari munsi y'imyaka 5, ababyeyi bapfa babyara. Ibyo byose mu by'ukuri nabyo mu mihigo yacu twabishyizemo, aho twahize yuko kuboneza urubyaro ndetse tuzaba turi kuri 54. Twahize nanone yuko tuzashyiraho ingamba zo kurwanya isuku nkeya. Abaturage bakwiye kugira isuku. Ariko hari n'ibindi bitari mu mihigo biri mu bikorwa bisanzwe bya buri munsi tuzakomeza gukora kandi dukora mu rwego rwo kugira ngo tugire ubuzima bwiza ku muturage wa Nyagatare. Birumvikana ko iterambere ry'urwego rw'ubuzima mu karere ka Nyagatare ari ryo tugiye kwibandaho muri iki kiganiro. Turagaruka kuri iyi gahunda yo kubaka ibikorwa remezo by'ubuzima bitandukanye mu karere ka Nyagatare, aho mu cyumweru gishize Minisitiri w'Ubuzima yafunguye ku mugaragaro poste de santé yari imaze kuzura mu kagari ka Gikagati mu murenge wa Karama ho mu karere ka Nyagatare. Igikorwa cyahujwe no gutangiza ku mugaragaro icyumweru cyahariwe kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana. By'umwihariko muri iki kiganiro turaza kumva uko abaturage b'akarere ka Nyagatare bakiriye iterambere urwego rw'ubuzima rugezeho mu karere kabo ka Nyagatare. Umurenge wa Karama, akagari ka Gikagati, ni agace kari kure cyane y'umujyi wa Nyagatare, gahana neza urubibi n'igihugu cya Uganda. Abaturage bo muri aka gace bavuga ko bagorwaga no kugera hari ikigo nderabuzima, ku buryo hari n'abajyaga gushaka serivisi z'ubuzima mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda mbere y'uko bahabwa ivuriro ry'ibanze ryafunguwe ku mugaragaro na Minisitiri w'Ubuzima. Binafungura ku mugaragaro andi mavuriro nk'iri 22 yubakiwe rimwe kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Aha umuyobozi w'akarere ka Nyagatare mu ijambo rye yagaragaje uko akarere ka Nyagatare gahagaze mu rwego rw'ubuzima. Dufite rero ibitaro bya Nyagatare, nk'uko mubizi dufite inzu y'imiti twita farumasi, dufite ibigo nderabuzima 20, dufite amavuriro y'ibanze 53, ubu harimo n'iringiri nyine twafunguye uyu munsi, amavuriro yigenga 16 ndetse na farumasi zigenga 10. Hari kandi ibitaro nyakubahwa Minisita bya Gatunda, nk'uko mubizi bigeze ubu kuri 65% byubakwa. Twibaza yuko nabyo birimo byihutishwa kugira ngo dukemure ikibazo cy'ingendo ndende ndetse n'ucucike twagiraga mu karere kacu. Aya mavuriro rero mu by'ukuri azadufasha mu buryo butandukanye. Icya mbere nuko hari twakemuye ikibazo cy'ingendo ndende, ariko ubu ngubu nk'uko mwabibonye muri izi poste de santé 23 ziza zisanga izindi 30. Ni igikorwa gikomeye cyane igihugu cyacu giduteme inkunga. Nanone aha murabona turi ku mpaka, birashoboka yuko minsi yashize byashoboka yuko hari serivisi abantu bakura no mu bihugu by'abaturage. Kimwe mu bintu twagombaga gukemura ni ukuvuga ngo nta mpamvu tugomba kugira serivisi z'abambukiranya umupaka bajya gushaka izo serivisi kandi natwe dufite igihugu. Rero twari dufite health center hano itanga serivisi nziza,
ariko n'ibi ngibi no kuvuga ngo nta kitakorerwa ahangaha mu Rwanda rwacu twegereje abaturage. Aya mavuriro 23 yafunguwe ku mugaragaro aje yiyongera ku yandi 30 yari asanzwe ahari, bityo yose hamwe aba 53 mu tugari 106. Nk'uko umuyobozi w'akarere abigarutseho, kandi hari andi mavuriro y'ibanze menshi akomeje kubakwa hirya no hino mu tugari, ku buryo mu gihe gito kiri imbere buri kagari kaba gafite ivuriro ry'ibanze. Abaturage ndetse n'abajyanama b'ubuzima ubu umunezero ni wose. Turishimye cyane kuko serivisi tugiye kujya tuyibonera hafi. Abantu bajya ku kigo nderabuzima bibagoye, ubu biraboroheye n'abasaza bacu. Kuba tubonye poste de santé biradushimisha cyane. Numva nishimye kubera ko ubundi hari igihe narwaraga nkabura n'imbaraga ko nagera Nyarurema, nkaba nahera mu buriri, ariko uyu munsi kubera naraye nabi nahise mfata ndaza nta tike natanze, ndaza ndicara ubu ndimo kwivuza. Urumva ko ari byiza cyane. Ibivugwa n'abaturage kandi binashimangirwa n'abaforoma bakora kuri iri vuriro ry'ibanze rya Gikagati, kubera ubwitabire bw'abaturage bamaze kuhivuriza mu minsi mike gusa rimaze ritangiye gutanga serivisi. Ikigaragara nuko abarwayi babyishimiye cyane kubera ko ngo bari bafite imbogamizi z'ukuntu kujya kwivuza aho bita Bushara byarabagoraga. Ibyo ngibyo bigaragaza ko iyi poste de santé ishobora kuba hari igisubizo izaniye abantu begereye uno murenge wa Karama. Izi poste de santé 23 ubu zafunguwe ku mugaragaro, zatangiye kubakwa mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Ibi byagezweho biturutse ku igenamigambi ry'akarere ka Nyagatare rishingira ku byifuzo by'abaturage, ariko mu kubishyira mu bikorwa byagizwemo uruhare runini n'abafatanyabikorwa batandukanye bayobowe ku isonga n'umuryango Imbuto Foundation washinzwe ndetse uyoborwa n'umufasha wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Madame Jeannette Kagame. Ni muri urwo rwego guverineri w'intara y'Uburasirazuba yafashe umwanya wo kumushimira hamwe na Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagize uruhare kugira ngo ibi bigerweho. Nshimire ababigizemo uruhare bose. Ku isonga nagira ngo mumfashe dushimire nyakubahwa Madame wa Perezida wa Repubulika, ari we muyobozi w'ikirenga w'Imbuto Foundation. Rwose baradufashije cyane kugira ngo dushobore kubona ziriya poste de santé. Baturage bahangaha mumfashe tumushimire cyane. Nyakubahwa Minisitiri turabashimira, tuzi amajoro namwe mwaraye kugira ngo ziriya poste de santé ziboneke, ndetse hari n'umuryango ujya udufasha mu buzima witwa SFH nabo bari ahangaha. Rwose turabashimira cyane uburyo mwadufashije kugira ngo ziriya poste de santé zubakwe. Guverineri kandi yatanze icyizere ku baturage ko uyu mwaka uzarangira buri kagari gafite poste de santé, ibitaro bya Gatunda byuzuye, ndetse hakazaba harakozwe n'imihanda ituma kugera kuri izo serivisi z'ubuzima birutaho korohera abaturage cyane. Izo poste de santé zigiye kubakwa mu utugari twose twa Nyagatare. Turarangiza uyu mwaka nta kagari na kamwe katarimo poste de santé. Muzi yuko n'ibitaro bya Gatunda nk'uko umuyobozi w'akarere yabivuze, nabyo dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ibitaro yatwemereye nabyo imirimo yo gusoza kubaka biriya bitaro irarimbaje, nabwo turamushimira cyane. Kugira ngo mushobore kugera kuri biriya bitaro bya Gatunda n'ahandi hose, hari n'iyi mihanda. Uyu muhanda nawo twagira ngo tubizeze, uyu muhanda uva Nyagatare ukanyura Tabagwe ukajya Karama ugahura n'uriya muhanda uva za Kiyombe. Uwo muhanda nawe uri hafi gutangira, nawo uwo muhanda muri uyu mwaka tugiye gutangira nawo uzubakwa. Kugera ubu ugendeye ku bikorwa remezo by'ubuzima bimaze kuzura mu karere ka Nyagatare, umuturage ukeneye ubuvuzi kuva ku bworoheje kugera ku buvuzi bwo ku rwego rwo hejuru ashobora kububona atarenze akarere ka Nyagatare. Amavuriro aciriritse 53 akomeje kwiyongera, ibigo nderabuzima 20, ibitaro bikuru bya Nyagatare bivura indwara zose ndetse binafite inzobere z'abaganga mu ndwara nyinshi, wongeyeho ibitaro bya Gatunda bicyubakwa, ubishyize hamwe byumvikanisha neza urwego akarere ka Nyagatare kagezeho mu guteza imbere ubuzima bw'umuturage. Kugira noneho tutagira n'abantu benshi barenze ubushobozi bwacu, amasantere de santé twagiye tuvugana umubare w'abantu batwoherereza, ariko bidakuyeho igihe bafite case yose ya emergency yo bahita bayohereza. Tukaba twaranagerageje gukura ambulance zigeze kuri 3
mu bitaro tuzitanga ku bigo nderabuzima. Urumva ko urugendo bakoreshaga mbere ambulance kabanza kuva ku bitaro ikajya kubafata, ubu bisigaye byoroshe, ambulance kuri umurwayi ku kigo nderabuzima ikamuzana ku bitaro byoroshe. Serivisi zavuguruwe mu bigo nderabuzima nayo ni inkingi ikomeye ituma urwego rw'ubuzima mu karere ka Nyagatare rukomeza kwishimirwa n'abaturage. Ibi bituma hari abaturage benshi babonera ubuvuzi ku rwego rw'ibigo nderabuzima, bityo bikorohereza ibitaro ntibigerweho n'abarwayi benshi. Ibintu byerekeranye n'ubuzima bwacu kiradufasha cyane, ntabwo turuha, nta matike dushyiramo ngo turatega turajya. Urugero hari nk'abantu bava kure cyane yo ku Kagera, Kamiramigezi n'ahandi, abo nibo baruha cyane, ariko twebwe abantu turerwa biharamba hano ikigo nderabuzima tumeze neza cyane. Nta mubyeyi ukibyarira mu rugo, ndetse nta nubwo n'impfu ku babyeyi zikiboneka cyane no ku bana. Nanone ariko ntitwakwirengagiza uruhare rw'abajyanama b'ubuzima, nabo bakora akazi gakomeye ko kuvura abaturage bafashwe n'indwara zitandukanye mbere y'uko baremba ngo bakenere kujya ku mavuriro. Abajyanama b'ubuzima mu karere ka Nyagatare ubu barakataje, aho bafite uruhare runini mu kuvura indwara ya malariya, kuvura indwara z'abana ndetse no gufasha abaturage kuboneza urubyaro. Mvura malariya, kaboneza urubyaro, n'abana bato tukabavura urukororo n'umusonga. Ubwo rero ukabona abantu baratwiyumvamo, ukabona nk'umudamu araje akubwiye ikibazo cye, ukabona rero bitumye ubana neza n'abantu. Rero iyo dufashwe na malariya dusanga umunyabuzima akadupima, hari ubwo umeze nabi wagera hano bagahita bakohereza Nyagatare, ukagenda Nyagatare bakatwakira neza ku kigo nderabuzima, ubwo bakakuvura bakaguha imiti. Abaturage b'akarere ka Nyagatare bishimira intambwe imaze guterwa mu rwego rw'ubuzima mu karere kabo, ariko by'umwihariko abatuye mu murenge wa Gatunda no mu nkengero zawo bavuga ko biteze ibindi byiza bidasanzwe igihe ibitaro bya Gatunda bizaba byamaze kuzura. Kuba iri vuriro ryaraje hafi ni igisubizo kuri twe twese duturiye uyu murenge wa Gatunda. Abajyanama b'ubuzima nabo baradufasha, ariko ubu hari igihe ubushobozi nyine buba bukeya bwabo, kubera ko nyine abari abajyanama b'ubuzima noneho bamwe bakajya kwivuza za Rukomo, abandi bakajya hakurya Rugarama, ariko nabwo ugasanga ni kure, mbese ugereranyije n'ukuntu umuntu aba ameze n'uburwayi n'ibiki byose. Tugira nk'ikibazo twajya nka Nyagatare ugasanga ari kure, ariko kuba mwarabitwegereje byaba ari byiza cyane rwose, turabyishimiye. Leta y'u Rwanda ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye bakoze ibishoboka byose kugira ngo ibi bigerweho, ariko nanone abagenerwabikorwa ari bo baturage nabo barasabwa kugaragaza uruhare rwabo kugira ngo ibi byose birusheho kubabyarira umusaruro wifuzwa. Icyo tubasaba mwebwe nuko ziriya serivisi muzigana kandi mukazikoresha neza. Turabasaba ko buri muturage agomba kuba afite nibura ubwizigamire, mituweli. Ibyo turabibasaba kandi tuzi yuko mubisangamo, ariko kugira ngo n'umuturage agire ubuzima bwiza hari ibindi mugomba gukora. Ariko je mvugiye ku karere ka Nyagatare by'umwihariko hari imirire y'abana, abana kuba bafite imirire myiza. Ibyo ni inshingano zacu nk'ababyeyi, nk'uko muri ahangaha rwose n'abandi bo muhagarariye batahageze, dukwiriye gufata umuhigo w'uko buri mwana uri mu ngo zacu akwiriye kugira imirire myiza. Nk'uko twatangiye tubivuga, gufungura ku mugaragaro amavuriro y'ibanze mu karere ka Nyagatare byahujwe n'icyumweru cyahariwe kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana. Minisitiri w'ubuzima yasabye abaturage ba Nyagatare kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana, kwisuzumisha igihe batwite, kwita ku mirire y'umugore utwite n'iy'umwana, kwita ku isuku, ndetse yongera kwibutsa abaturage b'aka karere akamaro ko kuboneza urubyaro ku muryango nyarwanda. Muri ubu bukangurambaga hazakorwamo gahunda nyinshi zitandukanye, ngira ngo sabe ababyeyi bateraniye aha n'abatabashije kuza kuzitabira bashyizeho umwete, kuko ni mu nyungu zabo, ni mu nyungu z'abana babo. Ikindi kizakorwa ni ugupima ababyeyi batwite. Ndatekereza ko nta mubyeyi usama adashaka kubyara umwana muzima. Turifuza ko aka karere rwose kaba ka mbere, tugahaguruka muri ubu bukangurambaga. Umugore wese wasamye, umugore wabuze imihango akihutira kujya kwisuzumisha, nk'uko banabivuze, umuntu akabyara yabishyize muri gahunda, umubyeyi agasama yabishyize muri gahunda, we n'umugabo we bashobora kubona mituweli y'abana babo, bashobora kujya mu kigo mbonezamikurire bagafatanya n'abandi babyeyi bakumva inama bagirwa.
ibyo byose nitubikora, ibi bibazo byose, imirire mibi, za mayibobo, abana banywa ibiyobyabwenge, ibyo byose bizashira. Ibyo bikanakorwa umugore agisama, umwana akiri mu nda. Aha niho dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Ni ikiganiro cy'akarere ka Nyagatare, aho twibanze ku iterambere ry'urwego rw'ubuzima muri aka karere. Nge mwumvaga muri iki kiganiro ni René Lambert Muhire. Naho utaha.